ni intore Alex ya Kayanza. Kayanza ribakare, ribakare ya rubabaza, rubabaza nditunze. Nditunze maronko, maronko ya rikunzira. Rikunzira ya gatara, wari mwene de. Nabivuze ni intore, reka ko nawe uri intore. Wari mwene de. Wari mwene de, nimbura intore kuko. Amakuru ni kwa rugamba kandi rutoroshye. Tugomba kubibaha ukabyumva. Bishya bije ako kanya tukabikora kandi ukabyumva. Biradufasha bikagufasha kumenya ibigezweho n'iyo gahunda. Turabizi Denis Sassou Nguesso ari mu Rwanda. Usibye kubitangazamakuru byakubwiye nibyo ni ukuri. Usibye kuba ari inshuti yacu y'u Rwanda yanadusuye. Yaje iby'agaciro hari ibindi utazi bimenye. Perezida Kagame yagabiye Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville. Nibyo ni ukuri, yamugabiye. Perezida Paul Kagame yagabiye inka mugenzi we wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso nk'ikimenyetso cy'ubushuti bwihariye aba bombi. Perezida Sassou Nguesso ari i Kigali mu ruzinduko rw'iminsi itatu rugamije gushimangira umubano w'ubucuti buri hagati y'ibihugu byombi, ukaba urangajwe imbere n'abayobozi babyo. Ibiro by'umukuru w'igihugu Viraje Urugwiro byatangaje ko ku mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 22 Nyakanga 2023 aribwo Perezida Kagame yahaye mugenzi we inka. Itangazo rigira riti: uyu munsi ikibugabuga mu karere ka Bugesera, Perezida Kagame yakiriye Perezida Denis Sassou Nguesso amutembereza mu rwuri rwe aho yamuhaye inka y'inyambo. Amafoto yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga z'ibiro by'umukuru w'igihugu agaragaza Perezida Kagame na Sassou Nguesso bari kumwe na Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Ildefonse Musafiri ndetse na bamwe mu bayobozi bazanye na Perezida Sassou Nguesso. Inyambo ni ubwoko bw'inka zabayeho u Rwanda rwo hambere. Uwayigabiraga undi byabaga ari ikimenyetso cy'igihango gikomeye cy'umubano utajegajega bagiranye. Abahanga mu mateka bagaragaza ko inka y'u Rwanda ishimangira igihango cyo kutazahemukirana no kurushaho gufatanya muri byose. Byari birori abantu benshi babyishimiye, byanditswe Denis Sassou Nguesso yabyishimiye. Usibye amafoto twe twabonye nkatwe tubizi kubarushya, ariko tukabizana tukabiguha ukahita ubyumva. Bisobanukirwe uhita ubimenya no kundushya. Byari byishimo bidasanzwe. Sassou Nguesso byamurenze yabyishimiye, n'abandi bantu baje babimenye barahawafi bahageze. Urabona ni ibintu bidasanzwe, n'ibyishimo bidasanzwe. Ibi ni Birori TV tuba twakugerereyo, tukugererayo tukareba ibyo ari byo tukakubwira. Nyuma ya Sassou Nguesso yagiye mu Rwanda yaraje yarakiriwe atangira gutemberezwa hirya no hino.
yamurikiwe iby'ubuhinzi n'iterambere ryacu mu buhinzi. Yamurikiwe udushya tw'ubuhinzi, iterambere tugeze he, ibyishya yari abizi yaje abyivugira. Ubumwe n'ubwiyunge, aho u Rwanda rwavuye n'aho rugeze, aho u Rwanda rwavanwe n'aho rugejejwe, ibyaje abyivugira abizi. Ariko bimwe by'imbere yaje atabizi, hari byagiye yerekwa, hari ibyo yeretswe, hari n'icyo yabivuzeho. Iterambere tugeraho arasanzwe arizi, ariko akigirira hari ibindi yamenye birenze. Mu by'ukuri yarabyishimiye cyane, mu by'ukuri byaramurenze, yanagabiwe. Mu byishimo bidasanzwe yashimye abari aho udupica baturiye, muratubona. Byari ibyishimo, cyari igihe ibihugu byombi bigomba kwicara bikongera ubushuti kurenza uko byari bisanzwe. Ngayo nguko tuba twakugereyo tukakubwira. Ibi ni Birori TV, wakura comment, wakura subscribe, wakura like, no kudufasha tugafashanya, tugakomeza gutezanya imbere umwe ku wundi. Iyo umfashije ndunguka, iyo nkufashije urunguka, abashyize hamwe ntakibananira. Murakoze cyane, mugire impagarike n'ubugingo, turi kumwe. Ibi ni Birori TV, amahoro y'Imana abane namwe.